Kuki se umuhungu ari we ujya gutanga inkwano? Kuki se umukobwa we atazitanga kandi mwese mwaravukiye amezi 9? Ni ugushimira mama w'umwana. Wese we nyoko ntabwo ari umubyeyi. Njyewe mfite umwana w'umuhungu, sibyo? Nakwambiye Imana ikidutije ubuzima, nawe ikabumuha agakura. Mbega umukobwa iwabo ngo baje kumbwira ngo inkwano, nababwira none uwanjye agiye no kuzajya abakorera show, abahe show, anabatunge. Uri kumva? Nindangiza none ni najye ugiye gutanga ibiceri cyangwa mwe murabima? Ahubwo abakobwa buri kwezi bajya batanga n'inkwano. Ubundi umugabo waguhahiye, umugabo wakwambitse, umugabo wakumenyeye abana, umugabo utakuraje hanze akaba yishyuye inzu, ubundi uramubaza icyo aguciye n'inyuma bigutwaye iki? Numva ye. Ibaze guca umuntu inyuma akantu, man, yagiye ntarayeyo, aranagarutse, anagusabye n'imbabazi ko byabaye, ubigize indirimbo, ubigize sayi, ubigize ubukwe, paka biragiye mugiye kugabana. Ese ubwo mugore ubundi aba ashaka kubaka? Nese kuki umugabo wamuca inyuma? Ariko se ubundi ari umugabo, ubu se wowe ntabwo ujya uca umugore wawe inyuma? Hari abantu rero bashaka kutababo, umuntu akabaho nk'utaravutse, umuntu agashaka kubaho nk'utarabayeho umwana, umuntu agashaka kubaho nk'utarabyawe n'abantu. Ari nayo mpamvu igihe cy'ubukwe kigera, sibyo? Ku mpamvu irenze imwe, umukobwa akaba atakoreshereza ubukwe iwabo, cyangwa ngo akoreshe n'ababyeyi be. Cyangwa umunsi w'ibirori akaba afite inshuti n'abavandimwe yegeranyije bamenyaniye i Nyarugenge, bakaba aribo bicara. Bajya kubona ukabona iwabo mama injwiri bazikubisemo agakanta, wamureba ukabona intoki umukecuru zarapfutsaguritse, wamureba ukabona ni indushyi y'umukecuru. Ukabona ari iy'inyuma. Kandi umukobwa ni igiki? Igitomati. Ukavuga uti nyakunyagwa gikotori wisiga iyo ucamo kabiri na nyoko gake. Ariko ikibazo ni iki? Turimo turahangana no kuba abo tutari bo, kandi turimo dushaka kubwira abatatuzi ngo dore abo turi, kandi ntabwo turi bo.